Yesu ashimwe uramutse neza uyu no munsi wanje uyu no munsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze kugira imana yawe umwanya urakoze kwemera gufatanya natwe uru rugendo rwo kugwiza ijambo ry'Imana mu mitima yacu twese abimaze mu minsi bigenda bitugira umumaro bigenda bitwungura umunsi kuwundi turimo turasoma ubuhanuzi bwa Yeremiya tugeze ku gice cyaho cya 37 Sedekiya mwene Yosiya yima ingoma mu kigwi Chakonia mwene Yehoyakimu ari we Nebukadinezari umwami w'Babuloni yimitse mu gihugu cy'Ubuyuda. Nebukadinezari amaze kubigarurira ni we washyiragaho abatware agashyiraho abami bamwe abakuye muri bene wabo b'Abayuda akabagira abayobozi ba bene wabo. Ariko we ubwe n'abagaragu be n'abantu bo mu gihugu ntibumviye amagambo Uwiteka yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Umwami Sedekiya atuma Yukari mwene Sheremiya na Zefaniya mwene Maseya umutambyi k'umuhanuzi Yeremiya ati udusabire ku Uwiteka Imana yacu. Icyo gihe Yeremiya yajyaga agenda mu bantu agatahiwe kuko batari bamushyira mu nzu y'imbohe. Hanyuma ingabo za Farawo zihaguruka muri Egiputa ziteye nuko abakarudaya bari bagose Yerusalemu bumvise izo nkuru bahera ko baragandura bava Yerusalemu maze ijambo ry'Uwiteka riza ku muhanuzi Yeremiya riti uko niko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga ngo uku aba ariko muzabwira umwami w'Ubuyuda wabantumyeho kumbaza muti dore ingabo za Farawo zahagurukiye kubatabara zizasubira muri Egiputa mu gihugu cyazo kandi abakarudayo bazagaruka batere uyu murwa bazawutsinda bawutwike uku niko Uwiteka avuga ati ntimwishuke ngo mwizera muti nuko abakarudaya bazatuvaho kuko batazahera erega naho mwanesha ingabo z'abakarudaya zose zibarwanya zikaba inkomere gusa hanyuma bababyukana umuntu wese akava mu ihema rye bagatwika uyu murwa Mwumva ubuhanuzi bwa Yeremiya ko butari bworoshye. Ibaze gutinyuka kubwira umwami gutyo. Ngo nagahenge ubonye reka ntikaza kugumaho. Niba Egiputa yagurutse gutabara ariko n'undi bakarudaya bazongera bagaruke bagutsikamira ubibwira umwami. None uyu munsi tukagira ubwoba bwo kuvuga icyaha mu izina ryacyo, tukagira ubwoba bwo kubwira abantu ngo bihane kubera umumaro badufitiye cyangwa se icyubahiro bafite. Ayo maraso y'abo bantu tuba tuzayabazwa. Gukiza si ukwacu ariko kubwira abantu ukuri ni ukwacu. Umuntu wese utihana ngo yakire Kristo hazarimbuka. Ariko umuntu tubwira ubutumwa bwiza hanyuma umwuka wera akakorera muri iryo jambo twavuze cyangwa muri izo mbuto tweze hanyuma akabikoreramo umuntu agahindukira agakizwa ni ukuri uwo muntu w'ubugingo ducunguye azaba ari ubugingo dukijije kubwo ubuzima bwawe urabikoresha iki ese urabyihorera ngo Imana izabimenyera iteka Imana ikorana n'abantu ikorana n'abahindutse kugira ngo ihindure abandi si igihe cyo kwicecekera ni igihe cyo kurangurura kandi cyane ni igihe cyo kubana n'Imana kandi cyane Ni gihe cyo kumva icyo Imana ivuga kugira ngo tukibwire abandi. Yatinyuye Yeremiya muri iki gihe cy'umwijima nawe yagutinyura uyemere. Ese urabyifuza, si umutima wawe urabishaka. Kuvuga ni ukwacu, gukiza ni ukw'Imana. Ariko kuvuga ni ukwacu. Dukomeje ku murongo wa 11, ingabo z'abakarudayo zimaze kuva Yerusalemu zibitewe no gutinya ingabo za Farawo. Yeremiya ahera ko ava Yerusalemu agira ngo ajye mu gihugu cya Benyamini ngo abonereyo umugabane we mu bantu baho. Ageze ku irembo rya Benyamini hari umutware w'abarinzi witwaga Iriya mwene Sheremiya mwene Hananiya maze afata umuhanuzi Yeremiya ati ugiye kuducikira mu bakarudaya Yeremiya aramuhakanira ati urambeshyera simbacikira mu bakarudaya ariko ntiyamwumvira nuko Iriya afata Yeremiya amushyira ibikomangoma ibikomangoma birakarira Yeremiya biramukubita bimugira imbohe bimushyira mu nzu ya Yonatani umwanditsi kuko bari bayigize inzu y'imbohe Yeremiya yari mu nzu y'imbohe mu tuzu twayo dufunganye atumaramo iminsi myinshi. Utuzu twayo dufunganye cyangwa utuzu twepfo mu mwobo. Ni ukuvuga ngo bamufungiraga epfo muri gereza ariko zimeze nk'iziri mu myobo. Aha ngaha uyu mugabo w'Imana Yeremiya yagize akaga. Bamufasha bagira ngo arashaka gucikira mu bakarudaya. Bashoboraga kugira ngo ashyikire abakarudaya kuko yahanuraga ko abakarudaya bazaza kubatsikamira bakabanesha bakababuza. Bakabanesha bakabatsikamira bakaba imbata zabo. Bakagira ngo Yeremiya arabivuga kuko abashyigikiye. Ntabwo byoroshye guhora umuntu avuga icy'Imana ivuga. Icy'Imana ishaka. Hari igihe haba hari amatwi atiteguye kubyumva bavuze ngo urashaka kuducikira mu bakarudaya bagize ngo mbese arabashyigikira mu ruhande rwabo kandi nta kindi yavugaga uretse kuvuga icyo Uwiteka yamubwiye kuvuga ngo hanyuma umwami Sedekiya aratuma ngo bamuzane maze umwami amubaza biherereye mu nzu ye ati mbese hari ijambo rivuye ku Uwiteka Yeremiya ati ririho arongera ati uzashyirwa amaboko y'umwami w'i Babuloni Yeremiya arongera abaza umwami Sedekiya ati icyo nagucumbeho ni iki ari wowe cyangwa abagaragu bawe cyangwa ubu bwoko cyatumye munshyira mu nzu y'imbohe mbese ye babahanuzi banyu babahanuriraga bari he ngo ntabwo umwami w'i Babuloni azabatera
habe no kuzatera iki gihugu. None ndagusaba ngo wumve mwami nyagasani ndakwinginga ngo nyemerere icyo ngusabye. We kunsubiza kwa Yonatani w'umwanditsi ntahagwa. Nuko umwami Sedekiya ategeka ko Yeremiya arindirwa mu rugo rw'inzu y'imbohe ngo iminsi yose bajye bamuha irobe ry'umutsima rivuye mu nzira y'abavuzi baya abavuzi b'imitsima kugeza ubwo imitsima yose izashira mu murwa. Nuko Yeremiya aguma mu rugo rw'inzu y'imbohe. Iyo habaye akaduruvayo abantu batacyubashye Imana ibintu biba imvange. Reba umwami yarinze kubaza Yeremiya nawe yihishe. Mu yandi magambo afite ubwoba bw'ibikomangoma bye, kuko ibikomangoma ntibishaka kumva ibyo Yeremiya avuga, n'umwami arabitinye kandi ari wakabaye ari umuyobozi wabo. Aramubaza bihishe akamaza ati se ntarindi ijambo ry'Uwiteka ufite. Yeremiya amusubiramo bya bindi ati ndarifite, ariko arongera amubwira bya bindi muzatwarwa. Abakarudaya bazabajyana, umwami wa Babuloni azabatsikamira azabajyana. Hanyuma Yeremiya arongera nawe aboneraho gusaba umwami, aramusaba ngo ntiyemere ko asubira gufungirwa muri za nzu zo hasi, muri ya gereza yo hasi iri mu rugo rw'uyu mwanditsi. Hanyuma umwami arabimwemera. Biratwereka ko umwami yari afitemo agatinyiro k'Imana, kuko ntiwakubaha abantu b'Imana utubashye Imana yabo. Yubashyemo Yeremiya kuko arimo kubaha Imana yabo. Imana itugirire ubuntu. Urakoze kuba mu ijambo ry'Imana, urakoze kurishyira mu buzima bwawe, rikaba mu bikorwa byawe bya buri munsi. Urakoze guharanira kubibwira abandi. Ibyiza wamenye muri Kristo Yesu, urakoze guharanira kubibwira abandi. Ntabwo wamenya icyo Imana yakoresha kugira ngo ikize. Mbibuketse ko tukiri ku isi nta muntu umwe guciraho iteka. Hari igihe dufata abantu bamwe tukabagira akahebwe tukaciraho iteka, kuvuga ngo uriya ntiyakumva, uriya nti urya nawe yakumva. Kuvuga, guhozaho, gusenga, kwera imbuto ni ukwawe. Hanyuma guhindura umutima ni ukw'Imana. Imana iguha umugisha, ikubwiriza imbaraga, ntucogore. Waba uhagaze mu gihe kimeze nk'icyo Yeremiya yarahagazemo, ariko ntucogore. Komeze wizere Imana yabanye na Yeremiya, igasohoza umurimo wayo muri we, ni nayo Mana yacu n'uyu munsi. Imana iguha umugisha, ugira umunsi mwiza.